Yesu nashimwe, ndagushimiye kandi wowe twongeye kubana kuri uyu munsi, Uwiteka naguhe umugisha kandi akomeze kukugasanira byuzuye, hanyuma ndanizere ko nongeye kuboneka kugira ngo tuganire kuri aya magambo meza y'ibyanditswe dusanga muri Bible, aho uyu munsi turaza kureba kubaho nk'insengero z'Imana no kugendera mu idini nyakuri. Yesu nashimwe, reka dusenge Imana kugira dutangire. Ndagushimiye Mwami Imana, ushimiye ko uri Imana igira neza, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite ubutwari n'ubushobozi, uri Imana waturinze mu bihe byatambutse, aho twari tugukeneye twarakubonye, aho byari bigoye waratweretse, aho twabonaga ari nta nzira uratubwiye ngo dukomeze tugende kandi kuko birakunda, nk'uko wabwiye Abisiraheli ngo mwitinya biriya byose, mwe nimukomeze mugende, mukomeze mugende. Nuko Mose arambura inkoni ku mazi, haboneka inzira barakomeza baragenda. Natwe rero kandi turagushimiye ko twakubonye icyo gihe cyose tugukeneye twarakubonye, ari mu gitondo, ari nijoro, ari ku mugoroba, igihe cyose twarakubonye. Tugushimiye ko waturinze, wadutambukije gukora k'umwanzi Satani, ko yaduhize mu nzira zitandukanye, waradushigikiye utuba hafi, ntushimwe. Rero nsenga imwe data ubana natwe umunsi ku munsi, agakurikirana izi nyigisho, nimuhe umugisha kandi nukomeze kumuha gukura mu byawe, kugira ngo nawe kuri wa munsi azabe mu bazakira amashimwe y'uko bitwaye neza, basoje urugendo rwabo amahoro. Hanyuma tugiye kongera kwiga inyigisho twereka uburyo ki tugomba kubaho nk'insengero zawe, insengero z'Imana, ndetse no kugendera mu idini nyakuri, aho tugira kwibesha kwinshi, tukagira gushidikanya, ariko ngiye kuduha ukuri ku ijambo ryawe. Reka rero inyigisho igire ibyihindura muri twebwe, ndetse kandi tugire umumaro ukomeye cyane, kubera ko uri Imana ibasha gusobanura byose. Bisabye ko Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Yesu nashimwe kandi nabaho umugisha. Ndagushimiye ko uyu munsi twongeye gufatanya, ndagushimiye ko twongeye gufatanya. Bible ijya ivuga ngo hahirwa usoma iby'ubuhanuzi ndetse akabisobanukirwa. Nawe nkwifurije kuba muri abo ngabo babisobanukirwa, kuko n'ikizaba kiriza. Yigeze ivuga ngo kuko witondeye ijambo ryanjye ngo nicyo nzagukiriza. Nawe ndakwifuriza kwitondera ijambo rye kugira ngo uzakirizwe n'icyo ngicyo, kandi umwami azakomeza kwishimira, akwishimiye mu buryo bwose. Rero uyu munsi ndumva nongeye kuba nezerewe umutima ko nabonetse, maze iminsi nsa nk'uwari uhuze n'akazi, ariko ndahari kugira ngo tuganire iby'Imana, kugira ngo twongere kuganira ku magambo y'Imana. Rero uyu munsi dufite inyigisho ivuga ngo kubaho nk'insengero z'Imana no kugendera mu idini nyakuri. Hano abantu benshi babona insengero nk'inyubako, aho twafashe ibintu nka formulaire, every Sunday twumva ko tugomba kuba turi mu rusengero, buri cyumweru mu rusengero, tukabifata nka formule muri ubwo buryo. Abantu benshi babona insengero nk'inyubako, ariko Bibiliya itwereka ko Imana ituye mu muntu, kandi atari mu nzu. Iyo dusobanukiwe ibi ngibi, ubuzima bwacu burahinduka bukaba bushya. Ntabwo insengero nyakuri ari izi nzu dukoreramo, dusengeramo, no, ntabwo ari ko Bible ibisobanura, kandi aribyo tugiye kugaruka uyu munsi. Rero ni mu gihe abantu bajya bibaza, ese koko insengero zirafunze, abantu ntibabasha gusenga adequately nk'uko bikwiye, ese bizagenda gute, amaherezo azaba ayahe? Tukibaza tuti ese koko Imana dushaka tuyishaka mu nsengero gusa? Muri izi nyubako tujya gusengeramo niho dushaka Imana honyine? Ese Bibiliya ibivugaho iki? Ni iki isobanura ku cyo twita insengero? Ese isobanura iki ku idini nyakuri, ku buryo abantu bibesha, ku buryo byakatubereye ibisobanuro bishitse ndetse bikomeye. Rero abantu benshi babona insengero nk'inyubako, ariko Bibiliya itwereka ko Imana ituye mu muntu, kandi idatuye mu nzu. Iyo dusobanukiwe ibi ngibi, ubuzima bwacu burahinduka bukaba bushya. Rero tugomba kubanza kumenya imibiri yacu nk'insengero, cyangwa se n'insengero. Iyo dusomye mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorinto, igice cyabo cya 6, umurongo wa 19, tujye duhugurana tuvuga igice cya 6, ntabwo ari ibice bitandatu. Uvuze ibice uba urabisoma byose guhera ku cya mbere kugera ku cya 6, ariko ni igice cyawo cya 6, umurongo wa 19. Hari titire ivuga ngo imibiri yacu ni ingingo za Kristo, ariko umurongo wa 19 cyane atubwira ngo
baratubwira ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguzwe igiciro, nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Reka wenda dusome duhereye ku murongo wa 12, hari titiri itubwira ngo imibiri yacu ni ingingo za Kristo, avuga ngo byose ndabyemererwa, ariko nyamara ibingira akamaro si byose. Byose ndabyemererwa, ariko sinzategekwa n'ikintu cyose. Ibyo kurya ni iby'inda, n'inda nayo ni iy'ibyo kurya, nyamara Imana izabitsemba byombi. Nuko rero umubiri si uwo gusambana, ahubwo ni uw'umwami, kandi umwami nawe si uw'umubiri. Umwami nawe ni uw'umubiri. Kandi ubwo Imana yazuye umwami Yesu, natwe izatuzurisha imbaraga zayo. Ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo? Mbese noneho ntore ingingo za Kristo nkazihindura ingingo za maraya? Ntibikabeho. Ntimuzi yuko uwifatanya na maraya aba abaye umubiri umwe nawe? Kuko Imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe. Ariko uwifatanya n'umwami Yesu aba abaye umwuka umwe nawe. Muzibukiye gusambana. Ibindi byaha byose umuntu akora bikorerwa inyuma y'umubiri, ariko usambana aba akoze icyaha cyo mu mubiri we. Mbese ntimuzi ko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Yesu nashimwe. Aha ngaha batanga clarification nziza cyane bisobanura ndetse n'amagambo y'Imana, kandi ntacyo dukwiye kongera cyangwa se dukureho. Mainly ni uko majority insengero nyakuri ni imibiri yacu, kuko ijambo ribivuga ngo dukwiye gukoresha imibiri yacu ibintu ibihimbaza Imana, tukazibukira bya bintu byose bidutandukanya na Kristo. Rero ni ngombwa ko twongera kwibuka ko imibiri yacu ari insengero nzima, ari insengero z'umwuka wera, insengero z'Imana. Aha ngaha kuri aya magambo hatwereka ko Imana ituye muri twebwe. Imana ntiyishimira kuboneka ahantu gusa, ahubwo ishaka gutura mu muntu, ikaguturamo. Avuga ngo nk'uko bivuze ngo Yesu Kristo atuye muri we, kandi umubiri ni uwe, twaramuhawe ndetse twaramugabiwe. Rero kandi hano bakatwereka ko iyo umuntu yakiriye Kristo ahabwa umwuka wera, ahinduka urusengero Imana ibamo. Iyo wakiriye Kristo hari ukuntu tujya twibeshya ko bati njyewe narakijijwe, narabatijwe, nakiriye Yesu Kristo nk'abe n'umukiza. Ese urabihamya? Ubihamisha ibikorwa byawe, ubihamisha imyitwarire yawe, ubihamisha behaviors, character, attitudes. Ibyo byose bihamya ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Menya ko umuntu wakiriye Kristo ahabwa umwuka wera, kandi nk'uko bavuga mu Byakozwe n'Intumwa baravuga ngo nabamanukira muzaba abagabo bo kumpamya Yudaya n'i Samariya, hariya hose ngo kugera ku mpera z'isi. Nk'uko rero iyo ufite umwuka wera uba umugabo wo guhamya Kristo. Niba ujya uvuga ngo nakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, nagize gute, urakwiye kumuhamisha ibyo ukora, ukamuhamisha ibyo uvuga, ukamuhamya ukagera kumuhamya. Rero umuntu yakiriye Kristo ahabwa umwuka wera, kandi ahinduka urusengero Imana ibamo. Icya kabiri kandi ijambo ritubwira ni uko impamvu z'ibyo byose bigira umumaro mu buzima bwacu. Icya mbere kwibuka ko turi abera, ntabwo ari ibyacu. Yavuze ngo ntimuri abanyu ngo mwigenge, niko yavuze mu 20, avuga ngo kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguze igiciro, nuko rero umutima imibiri yanyu ihimbaza Imana. Kwibuka rero ko turi abera ntabwo ari ibyacu ngo dukore ibyo dushaka gusa, ahubwo turi ab'Imana, tugomba gukora ibihimbaza Imana. Ikindi kandi tugomba kwihesha agaciro. Ntitwakora ibyangiza umubiri cyangwa umutima, kuko ari ingoro y'Imana. Ntabwo dukwiye gukora ibintu byangiza umubiri, bya bindi byose kuyoborwa na kamere, kuyoborwa n'amarangamutima, bikarangira dukoze bya bindi byose byangiza umubiri. No, ahubwo dukwiye kwibuka ko imibiri yacu ari insengero z'Imana, cyangwa se aricyo kwita ingoro y'Imana, ahubwo tukayirinda ibyo byose byakayangije. Kandi tukamenya ko kubaha Imana mu bikorwa byacu. Nibyo navugaga, guhamisha Kristo ibikorwa byacu, ibyo tuvuga, ibyo dukora, nuko tubana n'abandi, bigomba kwerekana ko Imana ituye muri twebwe. Hari igihe bijya bitunanira kwera ziriya mbuto zose, nkubavuga urukundo, guca bugufi, kuvugisha ukuri, kugira gute, ariko ubundi icyo Imana ishaka nta kindi. Ndashaka ko tugomba kubaha Imana mu bikorwa,
tukabihamisha ibikorwa byacu, ibyo tuvuga, ibyo dukora n'uko tubana n'abandi bigomba kwerekana ko Imana ituye muri twebwe. Rero ibyo byigisha abakristo iki? Icya mbere bigisha guhinduka imbere mu mutima atari mu miterere yo hanze. Umuntu yakwereka uko ashaka kumubona, umuntu yaguha fake profile wakigira uko ashaka kumumenya, ariko nyamara atari wowe nyawe. Rero dukwiye guhinduka imbere mu mutima. Niko Yesu yabwiye abafarisayo igihe bigeze babwira abigishwa ngo barebe batajanditse intoki mu mazi, aravuga ngo kwandura biva mu mutima, no kwera biva mu mutima. Dukwiye guhinduka imbere mu mutima atari mu miterere yo hanze uko abantu batubona. Icya kabiri dukwiye kwambara Kristo mu mibereho ya buri munsi, tukayoborwa nawe, tukayoborwa n'ijambo rye. Yego, hari ikindi kandi ijambo ryavuze cyangwa se inyigisho iri kuvugaho cyo twita idini nyakuri. Ese idini nyakuri ni iki? Idini nyakuri ni iki? Reka tubanze dusome amagambo araza kudufasha kubisobanukirwa. Urwandiko rwanditswe na Yakobo igice cya mbere umurongo wa 27. Haratubwira ngo idini ritunganye kandi ritanzuye imbere y'Imana Data wa twese ni iri: ni ugusura imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo no kwirinda kutanduzwa n'iby'isi. Ariko wenda reka mpere ku murongo wa 25. Haratubwira ngo ariko uwitegereza mu mategeko atunganye rwose atera umudendezo, agakomeza kugira umwete wayo, atari uwumva gusa akibagirwa, ahubwo ari uyumvira, niwe uzahabwa umugisha ku byo akora. Umuntu niyibwira ko ari umunyadini ntagenga ururimi rwe, ahubwo akishwa mu mutima, idini ry'uwo muntu riba ari ubusa. Idini ritunganye kandi ritanduye imbere y'Imana Data wa twese ni iri: ni ugusura imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo no kwirinda kutanduzwa n'iby'isi. Yesu nashimwe. Aya ni amagambo meza arimo ubusobanuro. Kuvuga ngo atwereka idini ko atari izina ry'itorero. Idini ntabwo ari izina ry'itorero. Turi Abangilikani, turi Abadeperi, turi Abadivantisiti, turi Abayisilamu, Abamusilimu, Abakatolika ndetse n'andi madini agiye atandukanye. Ariko idini nyakuri, idini ntabwo ari izina ry'itorero, no. Yakobo hano avuga neza ko idini nyakuri atari iry'itorero, imigenzo, imihango cyangwa se indirimbo nyinshi abantu baririmba. Ahubwo idini ni ubuzima bwerekana ko umuntu azi Imana. Ubwo buzima bwerekana ko umuntu azi Imana ni ukwera za mbuto zose tugomba kwera. Ni ukwera, yerekana ko rwose idini nyakuri ntabwo ari iry'itorero, si izina ry'itorero. Idini nyakuri si imigenzo, idini nyakuri si imihango cyangwa indirimbo nyinshi. Ahubwo idini nyakuri ni ubuzima bwerekana ko umuntu azi Imana. Ubuzima bwerekana ko umuntu azi Imana. Rero hari ibimenyetso bikomeye by'idini nyakuri. Hari ibimenyetso bibiri bikomeye by'idini nyakuri. Icya mbere ni ugufasha abatishoboye. Hano Bibiliya irasipesifayinga ikavuga imfubyi n'abapfakazi, ariko gufasha abatishoboye, muri make gukunda abandi mu bikorwa bifatika atari amagambo gusa. Ubutunzi nyabwo buriya bw'umukristo ni umutima ufasha. Kamabigira inama bene data, ubutunzi nyabwo bw'umukristo ni umutima ufasha. Ubutunzi bukomeye bw'umukristo ni umutima ufasha. Ndakubwira, Yesu yakundaga gufasha mu gihe cye, ahari ni nazo mutaga yatwereka, akagira urukundo. Rero ubutunzi nyabwo bw'umukristo ni umutima ufasha, kuko niko kwera imbuto. Ndetse avuga icyiciro gikomeye, avuga kwirinda kwanduzwa n'iby'isi. Kwirinda kwanduzwa n'iby'isi, ubwo no kwirinda ingeso mbi, ubusambanyi, inzika, ibinyoma, amashyari, bya bindi byose kamere igiturarikisha. Rero ugomba kuzirikana ko ubutunzi bukomeye nyabwo bw'umukristo ni umutima ufasha. Yesu nashimwe. Umutima ufasha nibwo butunzi nyabwo bw'umukristo. Ndetse tukirinda kwanduzwa n'iby'isi, kwirinda ingeso mbi, ubusambanyi, inzika, ikinyoma, ishari, urwangano na bya bindi byose. Then tukagira kugendera mu kinyabupfura no mu kuri no mu gukiranuka. Kugendera mu kinyabupfura, mu kuri no mu gukiranuka, niko kwirinda kwanduzwa n'iby'isi. Ni ukwirinda za ngeso zindi zose navuze hejuru, then tukagendera mu kinyabupfura, discipline, mu kuri ndetse no mu gukiranuka. Kubera ko ibyo nitubigira tukagera kugenderamo, ndakubwiza ukuri, na Data azaduha imbaraga. Ngo nidutakira Data azatwegera nitumushaka, kandi ngo niturwanya Satani azaduhunga. Nurwanya Satani azaguhunga, nabiguhamiriza. Nurwanya Satani azaguhunga, kandi niwegera Imana izakwegera. Ariko nushaka gukeza abami babiri
ukaba ahantu bushyushye, ukaba ahantu bukonje, ugashaka kuba akazuyazi, ijambo riravuga ngo azakuruka, ngo azakuruka. Rero dukwiye kugira ahantu tubarizwa, ndetse kandi tubonye idini nyakuri, tubona uburyo turi insengero z'Imana. Reka turebe se ubuzima bushya ni ubuhe, ubuzima bushya dukwiye kubaho, cyangwa se kubaho nk'insengero z'Imana twabigenza dute kugira ngo tube nk'insengero z'Imana. Icya mbere ni ugukunda Imana n'umubiri wacu wose. Bivuze ngo ibyo dukora byose, akazi, urugo, amashuri, imibanire, bigomba guhisha Imana icyubahiro. Ese isuzume mu kazi ukora, mu mashuri aho wiga, ibyo ukoramo, mu mibanire n'abandi muri sosiyete, kuko besha Imana icyubahiro. Nigeze nigisha abantu babwira ngo buriya hari terime ebyiri tubwira, iyo umuntu atari mu mwuka aba ari mu mubiri. Nibaza ngo majorite y'igihe bamara ku munsi ukimara uri mu mwuka cyangwa ukimara uri mu mubiri. Nawe ukwiye kwisuzuma ukabaza ese mu kazi nkora, mu rugo n'abana n'umuryango, amashuri, imibanire, ibyo bihesha Imana icyubahiro cyangwa biraho gusa ni deviance z'agakiza kanjye. Icya kabiri, iyo tumaze gukunda Imana n'umubiri wacu wose, tugomba kugira gukunda abantu nk'ubuzima bushya, kuba nk'insengero z'Imana, gukunda abantu. Gukunda abantu niryo shingiro ry'idini nyakuri. Nababwiye ngo ubutunzi nyabwo bw'umukristo ni umutima ufasha. Noneho gukunda abantu niryo shingiro ry'idini nyakuri. Ntabwo wakunda abantu udafite umutima ufasha. Iyo umaze kugira umutima ufasha nk'umutungo ukomeye kandi ubutunzi bwa nyabwo, utangira gukunda abantu. Iyo abantu babona urukundo rutagira amarangamutima, rutagira uburyarya, rutagira indonke, bibakurura imbere y'Imana, bibegeza kuri Kristo, kuko uba warabereye imbuto, za mbuto Kristo yadusigiyemo task ndetse na mission, akavuga ngo abanjye muzabamenyera ku mbuto zabo. Icya gatatu, kugira ubuhamya bufatika butanga impinduka, kugira ubuhamya bufatika butanga impinduka. Hari indirimbo nkunda ya 74 mu gitabo cya mbere cyese gushimisha Imana, ivuga ngo numara kumwemeraho umukiza wawe, uhamye mu bandi ibyo yagukoreye, ngo usabe n'Imana ibereke Yesu, bahabwe ubuntu naho wahawe nawe. Rero tugomba kugira ubuhamya bufatika ndetse butanga impinduka. Ntabwo tugarura abantu kuri Kristo kubw'amagambo gusa, no, ahubwo kubera uburyo tubaho, kubera uburyo tubana nabo mu buzima busanzwe. Rero bagasanga mu buzima bwacu ari icyubahiro, ubutwari, umurava, ikiganiro cyiza, umutima utera imbabazi. Ibyo nyine nibyo bituma bavuga bati ndashaka Imana ibashoboza kubona ubuzima nk'ubu, kugira ngo nanjye Imana inshoboze. Ubuhamya burivugira, banakubona icubahiro, igikundiro uragifite, igikundiro, ubutwari, umurava, uragira ibiganiro byiza bisa n'imitima, by'isanamitima, uragira umutima utera imbabazi, umutima ufasha. Ibyo ngibyo nibyo bituma abantu bavuga bati ndashaka Imana ishoboza, ndashaka Imana ibashoboza kubona ubuzima nk'ubu, kugira ngo nanjye izampe ubuzima nk'ubu ngubu. Yesu nashimwe. Mwene data, ndakwinginze kugira ngo utange ubuhamya bufatika. Buhamya ni kuba yaririmbye Beni na Chance, ngo zaburi turirimba ntabwo ari iya Beni na Safu, ngo zaburi turirimba ntabwo ari iya Dawidi, ngo nimba mutima zanjye. Ngo ndi ubuhamya bugenda nanjye, ngo ndashima. Rero nk'ubuhamya bugenda bera abandi ubuhamya. Rero nk'umwanzuro twafata w'inyigisho uyu munsi, nk'uko twabonye mu Bakorinto ba mbere igice cya 6:19, hatwigisha kubaho cyangwa se kubaha imibiri yacu n'ubuzima bwacu nk'ingoro z'Imana, cyangwa se nk'inzu z'Imana, nk'insengero z'Imana. Kandi dusomye mu rwandiko rwanditswe na Yakobo igice cya mbere umurongo wa 27, hatwigisha gukunda no gufasha abandi ndetse no kwirinda ibyaha. Niyo nzira yo kugarura abantu ku Mana, kwereka Imana ibarimo, kwereka abantu Imana iturimo, n'urukundo rw'Imana rukabakorera. Nibyo bizazana abantu kuri Kristo, nibyo bizazana abantu kuri Kristo. Rero reka dusenge dusaba Imana kugira ngo iduhe kubaho nk'insengero ze, ndetse duciye mu muntu urukundo n'ubugwaneza. Hanyuma twigisha idini nyakuri ndetse no gukomeza kugendera kuba twamenye. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Mana, turagushimiye ko wongeye kuduha ibihe byiza by'uyu munsi. Turi kuri Imana yaduhaye ijambo ryayo, dufashe kubaho nk'insengero zawe nyakuri, dufashe kubaho nk'insengero zawe z'ukuri, ndetse udushyire mu bumuntu, duhe ubumuntu. Tubonye ko ubutunzi nyabwo bw'umukristo ni ukugira umutima ufasha. Ubwo butunzi nyabwo duha umutima ufasha, ndetse ubugwaneza n'urukundo biturange. Utwigisha idini nyakuri ariryo gukunda, gufasha no kwirinda icyatujyana kure yawe, kuko tunezezwa cyane no kubohoka tukabona uko tugukorera.
mpamvu nkwinginze kugira ngo buri wese ukurikiranye inyigisho umuhe ibyo byose musabiye, kandi ntabwo nasoza ntasabiye umugisha aba bose badukurikirana, kugira ngo abafite ibyifuzo bitandukanye n'ubisubize mu izina rya Yesu. Ujye usubiza ibyifuzo. Hari abafite ibyifuzo by'akazi, nutanga akazi. Abafite ibyifuzo by'amaminerivare ku ishuri, nutanga minerivare ku ishuri. Hari abafite ibyifuzo by'amadeni agomba kwishyurwa, nubishyura amadeni. Hari abafite ibyifuzo bitandukanye, ni wowe ubizi, urabizi. Rero wese wagize ishyaka, wese ugukeneye aho yaba ari hose, numusange kandi numugirire neza, abone kugira neza kwawe. Uko amashimwe aba menshi tubera tunezeza, tukumva natwe twemeye twuzuye amashimwe, kuko tukavuga ngo wadukoreye ibikomeye natwe turishimye. Ndetse natwe hari ibindi byifuzo dufite, gerayo nabyo ubigereho, ubishyire iherezo, ndetse Kristo ukomeze kudukomeza mu buntu bwawe, kugeza Kristo wami wacu tuzajya twizeye. Amen, amen. Uwiteka aguhe umugisha wowe twabanye, kandi akomeze kukugasanira byuzuye.